nta kintu, igitekerezo kinini nagira, bitewe n'uko haba hari ibintu byinshi biri kunca intege. Mbona bigaragara ko baba bafite ubushobozi, nkabona bo nabasaba yuko bamfasha mu by'ukuri, nkaba Mutesi Jolly, Alliah Cool, Bruce Melody, The Ben n'abandi celebrity bo mu Rwanda, nkaba nicishije bugufi mu by'ukuri. Wenda kamfukame kugira ngo ni ukuri nicishije bugufi imbere yanyu, mu buryo bwo kuba nabona ubuvuzi, nanjye nkivuza nkakira. Ni ibintu biba bitoroshye, ibintu biba binkomereye cyane, byibura nkabona ko natangira kuba uburibwe bwagabanyuka, kuko icyizere cy'ubuzima cyo mba mbona kimeze nk'aho kigera kigabanyuka. Ubuzima burimo buragenda buca mu myanya y'intoki, niyo yaba amafaranga ariyo yose nta bufasha buba butoya. Ngo ubu rero ngezeho ntabwo imiti igabanya ububabare yo igikora. Ntabwo igikora. Ububabare bw'urara ubwumva? Ububabare bwo ndabwumva, na n'ubu mba mbufite bwo mu gutwi, n'ibibyimba birambabaza ku ijosi hose kubera haba harimo ubushyuhe bwinshi.